kugira ngo tubashe kwitegura neza amacho kwa gatatu ya gaciro ka ni kwa fitati niweza na kudufita abakinyi beza kuko kurutona na cyaka turi imbere yawo niyo mpamvu natwe turi kwitegura abakinyi dufite n'abakinyi bakuru nabo baza gaciro ka match niyo mpamvu burese ari gushyiramo imbaraga kugira ngo tube ko amanota kwa gatatu twazayibukana mbere y'ubambere twebwe turashyira akazi kacu no gukina ubuyobozi bufite icyo bushinzwe natwe abakinyi na coach dufite icyo dushyira akazi kacu no gukina tudakina ntabwo twari dufite amanota dufite twitaye ku bivugwa hanze ntabwo twari dufite amanota dufite kuko hari n'abahembera igihe bameze neza turusha amanota cyangwa twenda kunganya amanota twebwe icyo dushyize imbere ni amanota atatu yo kwa gatanu abakinnyi nta kibazo bafite ekipe zose nta kipe igihura n'ibibazo ariko nk'abakinnyi bakuru tuzi icyo dushaka ubu intumbero yacu gahunda yacu ni ugutekereza kuri macho kwa gatanu tuzaba watsinze kurusha kwishyuza nta kintu winjije nta kintu ubura amanota atatu ubura n'amafaranga kuba watsinda kwishyuza watsinze ubu nyirabona atatu urumva iyo abantu bakorera hamwe ibintu byose bahuza ibitekerezo bakicara bakajya inama ibibazo ntabwo byabura muri ekipe ariko ubuyobozi burabizi kandi buri kubikoraho kugerageza kutwegera tukaganira ndumva muri rusange abafite ibibazo bavugisha abatoza cyangwa bakavugisha abayobozi kandi akeka ko babasha kubumva n'ibibazo bihari ndakeka bidakanganye ubu aha ngaha uko bose bwatuganyije kuko tubikora izakemuka kandi ibyo ni ibintu bisanzwe mu ekipe z'abafana njyewe icyo navuga ni ugushishikariza abafana kuza kuri match yo kuwa gatanu kugira ngo badushyigikire babonye ko byatangiye kuza match zashize ko twazamuye urwego uri wowe n'abantu bakuri hafi nawe morali irazamuka n'ibyo bibazo niba binahari urabyirengagiza ukavuga hari abantu baje kukigikira mukabasha gushyira hamwe mukabona amanota atatu ngiye kuko twe buri wese afite ndakeka afite kontra yanditseho Kiyovu Sport nawe afite kontra yanditseho umuntu rero icyabaza rero gukina Kiyovu Sport nkanjye ukomeze twese turakinywa Kiyovu Sport nta mukinnyi w'umuntu uhari icyatuzanye ni uko twafasha Kiyovu kuva ku rwego rumwe kugera ku rundi nta kindi kibazo gihari pe ibyanjye ni ukumbaza ku gihe cyagira ikibuga kuri ibyo nshinzwe ibyo byo hejuru kuri njye ndumva n'abarenganzira bafite bwo kubisobanura bivugwa hanze begere ekipe bamenye n'uko ibayeho bayazi basapotiga kuri match kuko abafana ntabwo baratangiye kuba benshi ku mastade ariko ubu ngubu icyo nabasaba ni ukutwegera bakaza tukabona ko natwe bari hafi natwe icyo batugwaho ndabizi n'amanota atatu bakishima ndabizi ko tuzabaha ibyo byishimo bagerageze babwirane n'abacitse intege bongere bagaruke ku mastade ndabizi ko bizagenda neza.